namwe muri muri diaspora ndabararikira igicandiro TV igicandiro TV ni TV yanyu ni TV yacu aho muzajya mukurikira amakuru yizewe amakuru y'umwimerere muzakurikira amakuru y'umutekano mukurikire amakuru y'ubanye n'amahanga mukurikire amakuru ya politike ndetse n'amakuru y'imyidagaduro ngewe rero uzabibagezaho nitwa Ruhashya Egide mwebwe mukurikiye igicandiro TV kongereye tubahe karibu kandi tubifurize ibihe byiza aho muherereye uyu munsi igicandiro TV kongeye kugira umutumirwa umenyerewe ku gicandiro TV gusa icyo nza kumusaba no kugira ngo nanone we ku giti cye abibwire kandi anababwire n'icyakora kugira ngo muganire neza n'umuntu muzi murakoze kandi mbasabe gukora subscribe gukora share na like hanyuma mujye mubona ibiganiro byacu uko bigiye hanze ndagira rero ngo nguhe karibu utangire wibwira abantu murakoze Egide konyera kuntumira ku gicaniro TV ni Murangwa Eugene bamwe ba zino ku izina rya Eric ni umunyarwanda utuye mu Bwongereza nubwo aho tuvuganira ubu nari mu Bwongereza ndi mu Rwanda nkabane n'umuyobozi wa Ishami Foundation umuryango uharanira gusigasira amateka ya genocide yakorewe abatutsi binyujijwe mu kwigisha abana bakiri bato cyane cyane mu mashuri ndumva ruko na kwibwira abakunzi ba b'igicanero TV ya Murangwa urakoze cyane uri mu Rwanda rero kuko kandi hashize igihe gitoya inama ya Cogamo irangiye bivuga ko ushobora kuba rwose wari uhari igihe inama yatangiraga impamvu mbivuga nta yindi nuko abakurikirana ibibera mu Rwanda abari bashimishijwe nuko Cogamo ibera mu Rwanda kandi ikagenda neza nkuko byagenze kwanabonye rero ko wari muri bamwe bari cyangwa se bari baherekeje Prince Charles igihe yasuraga umurenge wa Mbyo aho hantu rero akaba ari virage y'ubumwe babyita virage y'ubumwe n'ubwiyunge yarayisuye hakaba hari abantu benshi mu bari barimo rero twakubonyemo nkaba nagira ngo akubaze ntise mpamvu ki buriya ya Prince Charles aba yasuye iriya virage ese nkatwe tutahageze tukabona amafoto havugiwe iki ese iriya virage gusurwa n'igikomangoma cy'Ubwongereza ndetse akaba atari n'igikomangoma gisanzwe akaba ari igikomangoma kiragwa ubwami bivuze iki kuri iriya virage bivuze iki ku Rwanda wowe wari uhibereye wagira icyo tubwira Murangwa thank you urakoze Egide nibyo nari aho igikomangoma Charles cyasuye village y'umwe n'ubwiyunge yo muri Mbyo mu karere ka Bugesera wenda mbere yo kugera aho ngaho nabanza kukubwira muri make uko gusura iyo village byaje ndetse nakubwira ko n'ahandi yasuye naho nari mpari so ku rwibutso rwa Kigali nari mpari wenda nubwo ntagaragaye Nyamata ku rwibutso rw'Inyamata nabwo nari mpari ariko aho navuga wenda nagaragaye ni muri iyo village ya Mbyo kubera ko ari byo byari bijyanye na gahunda y'uwo munsi so byaje bite rero kugira ngo igikomangoma Charles gisure urwibutso rwa Nyamata na virage y'ubwiyunge yo mu murenge wa Mbyo ngira ngo uribuka
ko mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka nabwo nayo nagize amahirwe yo guhura na Prince Charles mu gihugu cya Scotland ubwo yateraga igiti cy'urwibutso abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi byakozwe ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa kane uyu mwaka icyo gihe rero nibwo nagize amahirwe yo kugirana ikiganiro kigufi na Prince Charles ku bijyanye n'urugendo yateguraga gukora mu Rwanda kuri gahunda ya CHOGM noneho ngira amahirwe yo kumuganiriza mu buryo bwa bugufi cyane ku bijyanye na bimwe mu bikorwa igihugu cyacu kimaze imyaka 20 gikora by'umwihariko ku bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi so namubwiye namusabye rero icyo gihe ko bishobotse ubwo azaba yasuye u Rwanda yanagerageza agasura bimwe muri ibyo bikorwa cyangwa hamwe muri aho hantu ashobora kubona koko ibijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ibijyanye no gusobanukirwa n'amateka ya Jenoside birenze uko wenda yari kubyumva cyangwa akabibona iyo aza kugarukiraho abandi bashyitsi benshi bakunze kugarukira iyo basuye igihugu cyacu so yarabyakiriye rero asaba abamuba hafi kubikurikirana nyuma yaho naje kugirana inama nabo ngira ngo nk'ebyiri hanyuma ubundi babwira uko bashobora kubishyira mu bikorwa batangira kubikoraho bavugana n'inzego zinyuranye z'igihugu zibishinzwe kuri ambasade yacu i Londres gukomeza so biza gushyirwa muri gahunda gutyo rero hanyuma baza kunsaba ko nyine naza bampari ubwo icyo gikorwa kizaba gikorwa nubwo nari mfite gahunda zanjye bwite zo kuba ndi mu Rwanda muri bino bihe ariko bisa nk'aho byahuriranye hanyuma muri iyo gahunda rero yo kujya gusura iyo village bari bahisemo ko yazasura bansaba ko najya na bampari nari umwe mu bamwakiriye hageze so nuko mwabibonye ndumva ari nuko nabibasobanurira yarahageze rero asanga bateguye uburyo ari buhure n'abantu batuye muri uwo mudugudu ntabwo abantu bari bahari bari na benshi bari abantu bakeya bari bagerageje kubigira ibintu wakwita intime cyari ikiganiro rwose nk'uko waba wicaranye n'abantu muri sari wawe cyangwa mu gikari mu rugo rwawe muganira so hari abantu batoranyijwe baba muri uwo mudugudu wama wawe wundi ngo abantu 54 imiryango 54 ariko aho ngaho hari abantu bagera ku 8 barimo abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi barimo abakoze Jenoside yakorewe Abatutsi bahanwe bakasaba imbabazi bakagarurwa mu buzima busanzwe ndetse harimo n'abanyarwanda bari barahunze muri za 59 60 baza kugaruka mu Rwanda abo ibyo bice bitatu by'abanyarwanda nibyo bigize uwo mudugudu wo muri byo so yeah ikomangoma Charles yarahageze turamwakira icara natwe aho ngaho ubundi yagirana habaho gutanga ubuhamya byakozwe n'abantu babiri warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi nuwakoze Jenoside
hanyuma nyuma yaho habaho ikiganiro kiri open hagati ya Prince Charles n'abo bantu n'abo bamaze gutanga ubuhamya babiri cyane cyane ariko n'abandi bari baraho hafi so twari nk'abantu ntabwo nabaze umubare ariko twari nk'abantu ngira ngo bagera nko kuri 20 na so ndumva ruko nabisobanura wabugo wakwibaza uti Prince Charles yabifashe ate kumva ubuhamya bw'uwarokotse genocide yakorewe abatutsi akumva ubuhamya bw'uwakoze genocide bavuga ko ari abantu babana uyu munsi baturanye mu mudugudu umwe ntago byari ibintu ntago ari ibintu abantu benshi babasha kumva kandi koko na Prince Charles ntago ari ibintu byamworoheye kubyumva ariko kubera ko yabyumvaga mu magambo yabanyirabyo yarabyumvishije byaramutangaje ariko binamwereka nyine uburyo igihugu cy'u Rwanda cyabashije kubaka akazoza wa mugani w'abaturanyi bacu mu buryo bukomeye kandi bufite ireme ndovaro hari umuyobozi muri ministeri y'ubumwe na education civique ni numwe waraho ngaho ni we yavuze ko yabwiye Prince Charles ko ibyo yumvise ibyo yabonye muri uwo mudugudu mu by'ukuri niyo sura y'igihugu cy'u Rwanda igihugu cy'u Rwanda kigizwe n'imidugudu nk'iyo ngiyo uko kingana kose aho abanyarwanda bose batuye bari muri ibyo bice bitatu yabonye aho ngaho kandi babana gutyo n'ubundi urugo kurundi ati rero iyi ni isura y'igihugu cyacu ibyo wumvishe uburyo abantu bize kwihanganirana abantu bize kwemera responsibility z'ibibi bakoze ati ni ibintu dusangiye twese nk'abanyarwanda so yeah yari experience iri interesting nzi neza ko nyine ari umurongo akaba ari nako abanyarwanda tubaho koko kandi abantu bakabyakira ariko koko ndakeka yaba Charles yaba bari bamuherekeje ndavuga abongereza cyangwa se abandi banyamahanga bashobora kuba barabyumvishe yaba bigomba kuba bitari byoroshye kubyakira cyane cyane ko bimwe na rimwe umuntu aba nibaza ko kuko si ubwa mbere bibaye cyangwa bivuzwe cyangwa byanditswe ariko ndakeka ko habaho gushidikanya igihe baba batabibonye kubwo ngubwo abyumva amaso mu yandi n'uvuga ati njye nararokotse ariko nguyu uwo tubana ari hafi yanjye kandi ari mu bakoze genocide ituma ndavuga genocide yakorewe abatutsi ariko ituma narabuze abanjye we yarahanwe igihano kirarangira aragaruka asubira mu buzima ariko abari abafite icyo kintu ariko umuntu akakibarana ariko akakira uko ibintu bimeze ndakeka rero bitari byoroshye ndakeka kubyumva kwabo bigoye so nguko ku Rwanda nyine rumeze nk'uko tubwiye uwo muyobozi yavuze ati niko virage zose zimeze niko u Rwanda rumeze kuko utabahunze utarahunze muri 59 yahunze muri 62 yahunze muri 43 yahunze muri 90 hanyuma nyine abantu barishe abandi barishwe nguko koko u Rwanda rumeze ibyuvuze nibyo noneho se Murangwa nanone ndagaruka mu bisa nk'ibyo kuko na nyuma yaho ngira ngo ni itariki 26 z'ukwa gatandatu muri uyu mwaka nanone twongeye kukubona mu gikorwa cyo kwibuka ese kira gikorwa bwana Murangwa cyabereye hehe ese yego hirya no hino baribuka mu bihe byo kwibuka n'ubu turacyabirimo iminsi ijana ntira
irashira ndagira ngo kubaze nti byaba ari ibintu biri byari bitandukanye n'ibisanzwe bikorwa ni mpamvu ki uko twabibonye uko byatugezeho twabonye hagomba kuba habayeho ikindi kintu kidasanzwe mu buryo mwari murimo mwibuka niba rero gihari watubwira ikindi kandi ukatubwira naho ariho noneho abatwumva nabo bakamenya ibyo ari byakozwe igikorwa uvuga cyo kwibuka ndibwira ko ari ikijyanye n'icyo twakoze ejo hashize ku cyumweru ku itariki ya 26 mu Nyakabanda ya Nyarugenge cyangwa ya Kigali ni igikorwa cyateguwe n'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu cyahoze cyitwa segiteri ya Nyakabanda ubu ngubu bitakimeze gutyo Nyakabanda yagabanyijwemo ibice ngira ngo bibiri hari igice cya Rwezamenyo umurenge wa Rwezamenyo hakaba n'umurenge wa Nyakabanda ariko igikorwa cyakozwe ejo cyakozwe muri iyo sura ya Nyakabanda ya kera buri yari nini niba Nyamirambo uhibuka buri ya Nyakabanda yavaga kurya nyuma kuri mo Kigali ikamanuka hano kuri hakuno y'umuhanda wa kaburimbo uvuye kuri nyine kurya nyuma ukagenda ikazagarukira ku muhanda wo kwa Mutwe ugakata burya kwa Mutwe ukamanuka nanone ukagenda ukagera hasi ku muhanda wo kwa Kadafi ukazamuka ku Kabusunzu nanone ukongera ugahura na mo Kigali yari Nyamirambo yose so iyo niyo bitaga segiteri Nyakabanda so abantu twari tuyituyemo rero abari bayirimo muri 1994 twaje kugira igitekerezo cyo gutegura igikorwa cyo kwibuka gihuza abantu bari muri ako gace kose kubera ko twatekerezaga ko ari bwo ko kubyaha byatanga isura y'ibyabaye muri ya minsi ijana ikindi byari uburyo bwo kongera kuduhuza nk'abantu babaye muri ako karere abenshi bahakuriye bize mu mashuri yaho ngaho ariko nanone abenshi batakihabarizwa abenshi barimutse bagiye mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali abandi baba hanze y'igihugu twari twifuje rero kureba uburyo twategura igikorwa cyaduhuza kandi kikadufasha gutanga isura y'ibyabaye muri Nyakabanda muri 1994 so ni ibintu rero twari tumaze igihe dutekerezaho dutegura byatangiye nko mu umwaka ushize mu gihe cyo kwibuka nanone ubwo twabitekerejeho ariko icyo gihe ntibyari dukundira ko twari igikorwa twakora bitewe n'ibibazo byariho byo kwirinda COVID so tuza rero gutegura ko tuzahura kuri tariki ya 26 y'ejo muri uku kwezi cyane cyane tubikora dushaka ko bijya mu mpera z'igihe cyo kwibuka kugira ngo bitaba byagongana n'izindi gahunda z'abaga zari kuba ziteganyijwe mu bikorwa bisanzwe byo kwibuka so ya twarabiteguye rero dukora mobilisation twifashishije urubuga rwa WhatsApp aho abantu banyuranye baba bari mu Rwanda baba bari ku mugabane w'i Burayi wa Amerika twishyize hamwe turabitegura ntabwo byari byoroshye kubera ko abenshi ntitwaheruka kugira contact buri muntu yabaga ari mu bye hirya no hino guhuza abantu basha gutegura
team iribwo iri coordinating ibyo bintu ntabwo bari ibintu byoroshye ariko twaje kubasha kubishobora ejo rero dutegura icyo gikorwa tuza no guhitamo ko cyakorerwa hamwe mu hantu hazwi ko habaye ubwicanyi bukomeye muri ako gace ka Nyakabanda hari ahantu hatandukanye ubwo bwicanyi bwabereye ariko twahisemo ko byabera mu rugo rwa nyakwigendera rwa Gasana Jean Baptiste ni urugo rwe ruri hariya cyangwa rwari hariya mu Nyakabanda hafi y'aho bita Cafe do Nyakabanda umuhanda uyu bita wa Kadafi ugumanutse wendwa ushushanyirije hariho uje uturutse za tapiruje ukaza ukarenga kwa Gisimba uramanuka ukarenga gahanda kajya ku Kabusunzu iwacu uyu karenze rero hepfo hano nanone usa nk'ujya kujya mu ituruna ni na aho ngaho iburyo bw'umuhanda so niho twahise rero twahisemo ku gikorwa cyakorerwa kubera ko kwa Rwagasana aho ngaho umuryango wa Rwagasana warahatikiriye ndetse n'abandi batutsi benshi bari batuye hafi aho ngaho mu 2018 byaje kumenyekana ko hari imibiri y'abantu yari yajugunywe aho mu mwobo wabaga aho ngawe mu rugo baza gukuramo imibiri irenga 200 y'abantu bari barajugunywe muri uwo mwobo nta muntu rero yigeze avuga ibyahabaye kandi ni ahantu ku muhanda abari bahatuye abenshi baracyahari ntago n'ibintu bitumvikana ko abantu 200 bishwe bakajugunywa aho hantu abaturanyi hakaba abaturanyi n'utarabibonye wenda akaba atarabyumvise ariko urumva imyaka yose yashize ntacyo babivuzeho so twashatse rero ko twongera kwibukira aho hantu kugira ngo duheshe agaciro abacu bahiciwe ariko tunatanga isomo ry'abantu bagishobora kuba baryamye ku makuru ya ngombwa ko ibintu nk'ibyo ntago bizibagirana n'abantu bafite ibyo bazi bijyanye na mabi yakorewe mu gihugu cyacu by'umwihariko muri ako gace ka Nyakabanda bagombye kugerageza gutanga amakuru hanyuma abantu batabonye ababo bakabasha kubabona bakabasha gukora kwiyubaka burya wiko kwiyo utarabasha kumenya aho wawe yaguye iyo utabasha kumubona ngo umushyingure mu cyubahiro biragora kwiyubaka nk'abantu b'abanyarwanda rero twihaye umurongo wo kwiyubaka no kubaka igihugu cyacu kimwe mu byo tugomba guharanira mu byo tugomba gufashanya ni no kumva ko abantu babuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi abandi bafite amakuru ashobora kubafasha muri urwo rugendo rwo kwiyubaka ari devoir yabo bagomba kuzuza twe rero nk'abarokotse Jenoside icyo dukora ni ugukora ibyo bikorwa bishobora gutuma nyine abantu babasha kumva icyo basabwa gukora byakunda bigakorwa noneho bikadufasha gukomeza urwo rugendo rwo kwiyubaka so ya twari igikorwa rero cyatangiye ejo mu masaa 5 ya kumanywa cyari giteganyijwe ko kirangira mu masaa 8 ariko cyarangiye hafi saa 11
bitewe n'ubuhamya bukomeye bwahatangiwe ubuhamya bwatanzwe n'umumama witwa Denise utuye hafi aho ngaho juste aho twari turi wabaye mu bibazo bikomeye cyane iminsi ijana yose muri Nyakabanda abantu twari twahakuriye tuhazi twari duhari muri ibyo bihe bya jenoside ubuhamya bwe guhifoto amafoto y'ibyo nawe wabonye cyangwa wumvishije icyo gihe ariko bikanarenga akakubwira ibintu nawe utaruzi yatanze ibyo kubwira ibyo abwira abantu ibyo yabwiye ubwo buhamya bwe abantu bumvishe ni urumva mwese mwarimu hari muri jenoside yakorewe abatutsi mwese mwahuye n'ibyo nawe yahuraga nabyo ariko ikigira ibye gukomera ni ibyamukoreweho n'ibyo yabonye n'ibyo yumvaga bimeze bite kugira ngo bibe bikomeye bityo ni byose ni ibyamukoreweho nk'umudamu yakorewe ibyamfura ni ikinyarwanda umuntu wafashwe ku ngufu ni inshuro zitabarika n'abantu batagira ingano kandi azi amazina azi aho bari batuye ibindi n'ibyo yabonye urumva icyo gihe cyose yamaze kubera ko yabaye mu Nyakabanda niho yari atuye kugeza ku itariki ya karindwi ya kane z'ukwa karindwi abantu benshi biciwe mu Nyakabanda yarababonye bicwa cyangwa yarabyumvaga ko bishwe ibyo byose yagiye abisubiramo afite maze kumva temonyaje nyinshi z'abantu barokotse jenoside yakorewe abatutsi ariko nari narumva temonyaje imeze nk'iyi temonyaje yari iremereye cyane ariko umuntu ingaruka za jenoside zagendanye nawe kugeza uyu munsi wumva umuntu wafashwe ku ngufu muri ubwo buryo byanze bikunze yagombaga guhura n'ibindi bibazo yaje kurwara indwara ya sida jenoside yabaye atwite umwana we wa mbere aje kumubyara amwanduza indwara ya sida umwana w'umukobwa afite imyaka 28 urumva icyo nacyo ni ikindi gikomere kuba afite umwana umwibutsa ibyo bibazo yabayemo icyo gihe ikindi muri temonyaje yavuga ni uko umwana we yanze kwiyakira nk'uko babivuga mu kinyarwanda uretse ko Imana y'u Rwanda ifite ukuntu ikora ibitangaza afite imyaka 28 yanze gufata imiti ya sida ariko ari aho urumva agejeje imyaka 28 akiriho ngo yanze gufata imiti rwose ngo we ashaka ko yava kuri iyi si byari biremereye ariko icyo temonyaje ye yagaragaje ni nacyo twari tugamije n'ubundi dutekereza gutegura igikorwa nk'icyo ngicyo mu by'ukuri uretse kuduhuza nk'abantu barokokiye muri ako gace ngo tuhurize hamwe tugire uruhare mu bikorwa byo kwibuka ariko harimo no gushaka gukora igikorwa cyo kwibuka kinyuranye gato wenda n'uko ibindi byinshi bikorwa byo kwibuka bikorwa kujya kwibukiraho ibibazo bya ubwicanyi bwakorewe bifite buryo uburemere n'ubusobanuro butandukanye n'uko abantu babatumira ngo nimuze mwibuke bakajya kuri stade cyangwa bakajya ahandi hantu bakibuka yego bababwira ibyabaye ariko batabibona ariko iyo ugiye kwibukiraho ibikorwa by'ubwicanyi nyirizina byabereye bitanga mesaje iremereye kurushaho
binini bintu dukeneye cyane noneho muri kino gihe turi mu gihe cy'ipfobya n'ihakana abantu babikora abantu bapfobya abantu bahakana bumwe mu buryo bakoresha no kugaragaza ko ibivugwa atari byo ibivuga ntago ari byo mu buryo butandukanye mu gukabya ariko iyo ujyanye abantu aho ibintu byabereye ukavuga ababikoze ukibuka ababikorewe abishwe icyo gihe ugaragaza aho bari batuye ugaragaza abo bari baturanye nabo ubavuga mu mazina nibaza ko ari uburyo butoroheye abo ngabo bafite umugambi wo gupfobya no guhakana so témoignage rero ya Denise yaje yuzuzanya n'ubwo buryo twatekerezaga dutegura iki gikorwa mbere yuko wenda kubaza ko icyo gikorwa mwakoze kizaba ngaruka mwaka ndagira ngo noneho ubuhamya si ubwawe ariko ubwo abatwumva bashobora kuba bagize ikibazo nk'icyo ngize kumenya tuti ese umuntu kuba yarahuye n'izo ngorane zose zimeze zityo ni iki cyatumye bamuzigama ni iki cyatumye mu by'ukuri we nyuma yuko akorerwa ibyo bibi byose batarigeze bamukorera iby'abandi ngo kuko kumwica bari bamwisha ariko noneho bamukuremo umwuka maginga ya nyine akaba agihari abasha gutanga ubuhamya abasha kwigisha abasha no kuvuga ati nyabuna ibi bintu bizongere kuko iyo ataza kuba ahari ibi ngibi utubwiye n'ibyo we yabwiye abo mwari kumwe ntabwo byari kuba tubimenye ni iki cyatumye mu buhamya bwe yavuze ko byagenze bite kugira ngo maginga abagihagaze umusozi we mu by'ukuri ni icyo gisubizo wenda kigisa nk'undi muntu wese warokotse buriya bwicanyi bwo 1994 biragoye kuvuga ngo iyi niyo mpamvu ifatika yatumye ubasha kurokoka abantu bafite inzira zitandukanye banyuzemo hari abo babashije kubigeraho kubera ko bafashijwe n'abatarahigwaga bakabahisha byakundiye barihisha ku giti cyabo ntibagerwaho hari abarokotse kubera uruhare rw'ingabo z'inkotanyi zabashije kubageraho cyane cyane mu bice zabashije kugeramo kare ariko nko munyakabanda ni ahantu inkotanyi zageze muri mu kwezi kwa karindwi Kigali imaze gufatwa na hari famiye imwe cyokora nzi yakijijwe n'ingabo za FPR ariko mu buryo budasanzwe kubera ko bakijijwe n'umuntu wari uzi iyo famiye baparuvenye kwiyemfiritira batarafata nta hantu barafata Inyamirambo rwose ava ku irebero aracengera n'abasirikare bake bagenzi be baraza baterura famiye hariya mu Nyakabanda barayijyana niyo famiye yonyine yarokotse binyuze muri ubwo buryo bw'uko inkotanyi zabashije kubarokora so Denise rero we ni ubuhamya bwe uretse iby'Imana y'u Rwanda ikora ubundi wenda icyo wavuga cyatuma ubona ko yagejeje icyo gihe uretse ko biranagoye kuvuga ko aribwo buryo ibyo bamukoreye ibyo byonyine byari kumwica yari n'ubundi bari bamwishe ahagaze gusa iyo wumvishije témoignage ye nuko nawe agerageza kuba yabisobanura ntago bari bamuzi ntago yari azwi muri Nyakabanda yari ahimukiye vuba iwabo hari ku Gisenyi yari yaraje muri Kigali n'ubundi aba asa nk'ubunga ibibazo byari mu majyaruguru so
muri nyakabanda rero yahabaye abantu batamutse ku buryo nuko nuko kumuhohotera n'iki rero ntibari bazi ni nuwari so icyo rero gishobora kuba ari cyo gisobanura umuntu yatanga cyuko bamukoreye ibyo bamukoreraga ariko ntibamuhuhura erega byanabagaho ko hari abo bahitagamo kugira ngo babice urwo rupfu rwa gutyo ariko ntibabakureho none hakaba aho ngaho azi ko igihe ni igihe n'ubundi ari aho ngaho reka tumukoze ibyo igihe kizaza none tubukureho bajya kubona bakabona inkotanyi zibagezeho abantu bakiruka bagahunga nuko byagenze n'ubundi ukuntu avuga asoza ubuhamya bwe avuga ko ahantu ubwo n'ibyo byose bamukoreraga rimwe yabashaga kubacika akagenda akihisha akamara igihe kirekire bakazagera gutya bakongera akamuvumbura ku itariki ya kane z'ukwa karindwi nabwo yari ahantu ngo yihishe ahantu mu rutoki agiye kumva yumva abantu bagendagenda n'iki yari yarabaye no mu ruhengeri muri za nkumba ngira ngo so igihe inkotanyi zafataga muri biriya bice yarahabaga niwe yabaga yari azi inkotanyi yari yarazibonye ubwo kuri itariki ya kane z'ukwa karindwi rero aho yari yihishe yabonye abasirikare b'inkotanyi bagenda mu muhanda kuriya babaga bambaye cyangwa mwabaga mwambaye aravuga ati ziriya ni inkotanyi ariko murumva ntiyari agishinga bari baramwangije biteye ubwoba ariko ahantu yari ari ngo yari ari kumwe n'undi muntu bari bihishanye w'umusore aramubwira ati genda uhamagare bariya bantu umusore aratinya ugaterekaga undi arakururuka aragenda yikubita mu muhanda bamubona so bamwohereza bamufasha kugera kuri Saint-Andre nuko yarokotse yari kwarokokana ibyo bikomeye ntabwo yaba njye yaba abadukurikiye ubwo icyo tugusaba nk'umuntu muziranye nk'umuntu mwakoranye icyo gikorwa turamuhumurije kandi tuvuga tuti ntibizongera ukundi ikindi ubwo amasengesho yacu agannye kuri we ubu rero ndagira ngo ubaze ndetse icyo gikorwa bwanamurangwa ni igikorwa kizajya kiba ngarukamwaka aho hantu se mwamenye ko havuye abantu bagera kuri 200 ni abantu benshi binashoboka nyine ku bwo ngubwo no muri Nyakabanda hirya no hino nyine aho mu rugo rumwe Nyakabanda yose urumva mwatubwira guko ingana ni nini cyane jenoside yakorewe abatutsi yahitanye benshi cyane muri ako karere haba hariho ikintu baba mwaratekereje cyo kuzahashyira urwibutso cyangwa ikindi kizajya kibibutsa mwebwe ko kurokoka kwanyu mu gukesha ikintu kiniki ariko aho hakaba isura ya Nyakabanda mu buryo bwo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi cyane rwose cyane mpereye ku kibazo cy'uko igikorwa kizaba ngarukamwaka nibyo niyo gahunda yacu ni igikorwa tuzajya dukora buri mwaka hanyuma ku bijyanye n'aho twibukiye uyu mwaka birashoboka ko umwaka utaha atariho igikorwa kizabera kubera ko mu by'ukuri ahantu hakorewe ubwicanyi muri Nyakabanda ni henshi hari ahantu hatandukanye hari mu bafurere babayo Yosefiti hariya imbere ya Saint-Andre ni ahantu hiciwe abantu benshi cyane hari hubatswe n'urwibutso buriya hariya kuri Tapis Rouge haguye abantu batagira ingano ho nta n'ikimenyetso cyo kigaragaza ko ubwicanyi bwahabereye gihari hariya munsi yo kwa Gisimba niho n'iwacu bari batuye mikorosa ahantu hubatse sitasiyo ya esansi hariya hiciwe abantu batagira ingano aho ngaho hepfo aho kwa Rwagasana urumva ko nakubwiye ko nabwo hiciwe abantu batari bakeya ariko ho
hari kamoni makabo bantu babashije kuboneka aho ngaho nubwo batazwi nubwo mu nimita itazi exactuma abo bantu bose bari aho ngaho ariko hari bakeya bamenyekanye muri urwo rugo hashyizwemo akaka urwibutso rwabo umanuka hepfo ujya kwa kuri ya muhanda wo kwa mutwe naho hari bariyeri ikomeye yiciwemo abantu yiciweho abantu batagira ingano so gahunda yacu rero ni uko aho hantu hose hazwi mu mateka y'ibyakorewe mu cyahoze cyitwa Nyakabanda twaza mu gihe cyo kwibuka twazajya tugerageza kuhanyura kuhahurira kugira ngo ibyahabaye byibukwe bimenyekane n'abatari bahari bavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi nabo babashe kurushaho kubimenya ariko kandi n'abahaguye tubashe kubahesha ako gaciro ni ibintu bigomba kuzaganirwaho n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo turebe niba aho hantu hose hashobora kuba hashyirwa ikimenyetso kigaragaza ko hakorewe ubwicanyi bw'indengakamere mu mibare y'agateganyo kubera ko bikurikirananye biracyakomeza bivuga ko mu Nyakabanda haguye abantu barenga 800 urumva ni abantu benshi mu mazina twibutse dufite ubu ngubu y'abantu bazwi ubwayo ararenga 500 ariko mu mibare rusange bijyanye n'abantu bari bazwi bari batuye aho ngaho bavuga ko abaguye muri abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu cyahoze cyitwa Segiteri Nyakabanda bakaba 800 mu buryo bwo gutegura igikorwa ngarukamwaka rero tuzajya duhitamo ahantu hashobora gukorerwa icyo gikorwa bitewe n'impamvu tuzaba twaganiriyeho muri uwo mwaka ariko hariya mu rugo rwa nyakwigendera rwa Gasana kubera ko hafite umwihariko kuko abantu benshi bahaguye n'abantu twari tunazi tuzagerageza kujya n'ubundi tuhakorera wenda ibindi bintu biciriritse ariko bituma dukomeza kwibuka buri gihe kwibukira buri gihe no kwibuka reka ngushimire kuri icyo kiganiro duhaye mbere y'uko dutandukana reka ngaruke ku kintu abantu bose barimo bibaza amahanga yaradutereranye mu gihe Jenoside yakorerwaga Abatutsi mu bihe rero bya cogamo bari bahari ari benshi bashobora kuba baranagize amahirwe ari menshi yaba gusura memoriyale ya Gisozi hariho n'abagiye Ntarama twabonye n'igikomangoma rwose ku ifoto ahagaze imbere y'amakrane y'abantu kumwe tubizi njye nageze nanjye muri ruriya rwibutso ndibuka ibintu byose birimo ndashaka kukubaza nyuma y'uko babona biriya bintu uko bimeze inzibutso zihari ese reaction basohotse yabaga ari reaction ki baba baragize haba hari uwo mwaganiriye ngo agire icyo akubwira ku byo babonye nibyo abantu bari bitabiriye inama ya cogamo bagize umwanya wo gusura amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi bibafasha kumva no gusobanukirwa birenze uko wenda bari basanzwe babizi abenshi bari bataragera mu Rwanda bike ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi n'amateka y'u Rwanda muri rusange bazi nibyo wenda basomye mu bitabo mu binyamakuru barebye muri filime ariko iyo
uje ibintu ukabyihera amaso bifite ikintu kinini cyane biguhinduraho ngira ngo wumvishe cyangwa wakurikiye amagambo yavuzwe n'abayobozi bakuru b'ibihugu bitandukanye byari byitabiriye inama ya Cogamo uhereye kuri Prince Charles ibyo yabonye nabikubwiye ko kubera ko hamwe muho yasuye nagize amahirwe yo kuba ndi hafi ye na reaction ye narayumvishe ibyo yavuze narabyumvishije ndetse no muri remarks ze yakoze mu nama ya Cogamo yabigarutseho bigaragaza ko ari ibintu byamukoze ku mutima Premier Ministre Boris yagize ibiganiro n'itangazamakuru yarabigaragaje yavuze ati yavuze rwose icyo atekereza ku gihugu cy'u Rwanda n'akaga twahuye nako ariko by'umwihariko n'uko twabashije kubana nako twabashije kwanga guheranwa nako uretse abayobozi rero njye nagize okazio yo kuganira n'itangazamakuru ryo hanze ibiganiro twagiranye uretse ibyo wenda twaganiraga bambaza bankoresha interview ariko ibyo twaganiraga off record n'abanyamakuru babaga bamaze gusura aho hantu wasangaga bumvaga ko ari n'abantu bakangutse babonye ibintu batajyaga baha umwanya wenda wo kumva bihagije kuza bwa mbere mu Rwanda ugasura urwibutso nk'urwa Nyamata cyangwa rwa Ntarama ndetse n'urwa Gisozi nubwo rwo ibihari ari ibintu byahazanywe byateguwe bitandukanye gatoya n'ibiri Ntarama cyangwa biri Nyamata ariko ni ibintu biguha bituma utekereza ukitekerezaho ugatekereza ku byo uri kubona mu buryo burenze uko wari kubikora iyo utaza kubura aho ngaho hanyuma ikindi cyatumye abantu banarushaho gutekereza kuri ibyo bintu ni ukureba u Rwanda rw'uyu munsi kureba abanyarwanda b'uyu munsi bakareba ukuntu u Rwanda rwiyubatse bakareba ukuntu abanyarwanda bize kubana noneho babihuza n'ibyo babonye byabaye icyo gihe bikatuma barushaho gutangara barushaho kwibaza uko abanyarwanda duteye nk'abantu abantu twahuye n'ibyo twahuye babonye muri izo nzibutso ariko bakaba noneho bareba abantu turi b'uyu munsi mu rwego rwo kwiyubaka nk'abantu buri muntu ku giti cye mu rwego rwo kwiyubaka nka community mu rwego rwo kwiyubaka igihugu bahakuye amasomo ahambaye nkaba nizera ko rwose bimwe mu bibazo u Rwanda rwari rukunze guhura nabyo mu bijyanye no kudaha agaciro ingufu zashyizwe mu gusana igihugu kugerageza no kubihakana ko bivugwa ko byakozwe atari ko bimeze nibaza ko bizagira ubukana buciriritse bitewe n'amasomo abantu bavuye muri iki gihugu bahavanye ukeka ko abajyaga baha imbaraga abapfobya bakanita amazina genocide yakorewe abatutsi ndetse bakanayihakana ukeka ko hari uburyo babonye igikome ikintu gifatika
cyatuma noneho bafasha abanyomoza cyangwa se nabo ubwabo bafata iya mbere bakavuga bati burya bya bintu ni ibintu twahagazeho ni ibintu twabonye amateka arahari bakaba bagira icyo basubiza ku bapfobya cyane cyane ko hari ibinyamakuru hanze ahangaha usanga biteza umurinde abapfobya bakanahakana jenoside yakorewe abatutsi ukeka ko hariho ikigiye guhinduka cyangwa se nibura ikigiye gufasha kugira ngo icyo kintu kiveho cyangwa kigabanuke cyane cyane ndabyizera nkurikije ibyo nabonye kuvaho byo sinzi ko bishoboka kubera ko mare resume isi dutuyemo niko imeze tuzahora tufite abantu bashaka gukora ibintu bitari bizima ariko byanze bikunze ibintu bizahinduka kandi mu buryo bwiza ndetse sinatinya kuvuga ko byatangiye guhinduka ngira ngo niba warabonye inyito yakoreshejwe na hafi abayobozi b'ibihugu baje muri iki bari hano basuye urwibutso rwa Gisozi uhereye kuri Prime Minister w'Ubwongereza Boris Johnson inyito yakoreshejwe ni inyito ubundi igomba gukoreshwa inyito bamwe muri abo bayobozi inyito bimwe muri ibyo bihugu bahagarariye byasaga nk'ibitarashatse guha agaciro muri iyi myaka yashize icyo ni kimwe mu bigaragaza ko izo mpinduka zatangiye kubaho kandi zizagenda zirusha kubaho gukorwa umuntu abanyapolitike bo ntabwo bamenya uko kubafata bahinduka nk'ikirere bitewe n'impamvu zabo bwite wakoze bizima uyu munsi ejo ugasanga yafashe undi murongo hari abantu batari honest batari abanyakuri mu myumvire yabo mu mitekerereze yabo marigre yuko yaje yabonye ibintu nk'ibyo yabonye yagaragaje ko byamukozeho muri ako kanya ariko ejo yagera hariya ugasanga yongeye yafashe undi murongo ariko nibaza ko abo bazaba bakeya parera polo yuko bari uko byari bisanzwe hari benshi rwose nemeza ko bahindutse bitewe no kuba baragize icyo gihe cyo kuza gusura u Rwanda cyo gusura amateka y'abanyarwanda bakabasha kuyasobanukirwa ku buryo burenze by'umwihariko nka Prince Charles n'abakorana nabo njye ndabyizera ko ari umwe mu bantu bazana dufasha muri urwo rugendo kubera ko we ndahamya nkomeje ko ntacyatuma iyo ahindura umurongo ahinduka ngo ibyo yabonye ye kutabiha agaciro bikwiye so umuntu nkawe rero mu myanya ye mu bushobozi bwe afite kuba umuntu yakwizera ko ari umuntu uzakomeza kubana natwe muri urwo rugendo rwo kuvuga amateka uko ari nibaza ko bizafasha cyane muri iyo nzira yo gutunganya no kunoza ibikorwa bijyanye no gusigasira amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi Bwana Murangwa rero ndagushimiye urugendo utujyanyemo dusa natwe n'abakoze cyangwa bari kumwe nawe muri urwo rugendo yaba byadusobanuriye byakozwe mu buryo bwa cheva cyangwa se mu kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi aho mwari muri mu Nyakabanda kongere tugusabe kuzatubwirira Denise ko rwose twifatanyije nawe hanyuma ngira ngo abo twari turi kumwe mu kiganiro abadukurikiye dushimire Murangwa cyane
kandi tumubwire tuti ukomeze ugubwe neza mu rwa Gasabo nibyo agaciro kuba utuboneye umwanya agari ubwa mbere ndakeka tutagenda kuba ubwa nyuma ariko urakoze cyane bwana Murango urakoze bwana Jide nanjye nk'ibisanzwe igihe bibaye ngombwa ko ntumira umwanya ukaboneka ndabikora kandi nzakomeza kubikora mwakoze kongera ku mwanya wo kuganira no kuganiriza abakunzi b'igicanero TV ubwo naho ubutaha Thank you very much.